Twongeye tubayikaze kuri igihe sport hano turi kuri stade amahoro ku kibuga cyo hanze aho ekipe y'igihugu Amavubi iri gukorera imyitozo ya nyuma yitegura umukino wo kwishyura hamwe na Benin akaba ari umukino w'umunsi wa kane wo gushaka itike igikombe cy'Afrika cya 2025 kizabera muri Maroc mu byukuri rero tuvuye mu kiganiro nitangaza amakuru ubu ngo binyuma yanje murabona ko ekipe y'igihugu yo iri mu myitozo ni kiganiro mu byukuri umutoza Frank Trostin yasobanuye yuko umukino banyagiyemo ibitego bitatu ku busa avuga ko batiteguye biteguye gukosora amakosa bakoze muri uwo mukino ariko akiramakarabwira abakiriya bavuga ati iyo udakurikije ibyo umutoza rwose yakubwiye niko yabigenda ugomba gukubitwa mu gihe andi makuru mashya arimo nuko myugariro akaba numwe mu ba kapiteni Manzi Tsiri we ku munsi wejo rwose nago azawugaragaramo kubera ko no muri imyitozo ari hanze ntago ari kuyikorera yambarika ikabutura bisanzwe ndetse na supresi yewe n'ivi rye ry'ibumoso rikaba riziritse birumvikana ko rero ku munsi wejo nabwo hari undi mukinnyi ni George Yakwizera nawe wari wagize nawe wari wagize ikibazo cy'imvune mu mukino ubanza we rwose ameze neza ariteguye akaba yewe ari mu myitozo na bagenzi be kindi umutoza yagarutseho nuko umusore Joan Marvin Kari ukina mu Busuwisi umusore mushyashya bari bahamagaye yavuze ko nawe rwose uko yabisubije bigaragara yuko uyu musore nawe ku munsi wejo atazakina azaba yibereye muri tribune rwose nk'uko ku mukino ubaza byagenze hagati mu musore wamaze igihe kinini umwaka mu mvune yakinnye imikino ibiri mu ikipe ya kabiri mu ikipe yo mu Busuwisi atumwe uko ari kumuhamagara kugira ngo turebe anamenyerane mbese mu rwego rwo kumwetroduza mu ikipe ariko ngo ku ngamba nk'izi ngizi rwose zikomeye kuri uru rwego ntabwo ari tayari navuga ko rero mu ncamake ari ibyo ngibyo ku ruhande rwa kapiteni Bizimana Djihad we akavuga ko kunyagirwa biriya bitego bitatu avuga ati ni umunsi mubi mu by'ukuri ni ryo jambo yabona yakoresha byaranze complete iri ku bakinnyi bose ikipe yose mu by'ukuri biranga atariko dufite andi mahirwe yundi mukino wo kwishyura mu rugo ku munsi wejo saa 12 ati byanze bikunze ni do or die ni umukino dusabwa gutsinda byanze bikunze kugira ngo dukomeze kurota yuko igikombe cya Afrika cyangwa se ikipe igume muri kuruse mu cyamake ni ibyo ngibyo bya biri muri press conference ariko hano kuri imyitozo nago ndi ngenyine ndi kumwe na mugenzi wanjye Ishimwe Olivier ba akaba ari umunyamakuru wa Isango Star hamwe hirya hari hagarutse yego Narinjiye rwose ubwo turi kumwe na Olivier ba hanyuma ba twe turi mu kiganiro n'itangazamakuru by'umutoza Torsten agarutse wongereje kubivuga mu ncamake ariko ni ikiganiro wiba wababa ukuye miki mutoza bisobanuye ute ku mpamvu zo kunyagirwa ibitego bitatu mu mukino ubanza yewe no gutegura uyu nguyu wo kwishyura ikintu cya mbere nge numvishemo n'ubundi biragaragaza ko umukino wo ku munsi wejo uzatugora nk'abanyarwanda cyangwa se ikipe y'igihugu Amavubi izagorwa n'umukino wo ku munsi wejo kuko uko umutoza avuga urumva ko ari nk'ibintu navuga ko n'ubundi wese yabivuga nukwihagararaho ariko biragoye yaba kapiteni Djihad arakubwira ati nyine ni umunsi mubi bagize ariko nyine mu kibuga ntabwo bari gusobanura ari nk'umusore ukorera The New Times yamubajije yambwiye ati ariko Benin iyi ni match ya gatatu igiye guhura na kane zose yamubajije wayisimbe arambwiye ati buri gihe dutsindwa ibitego by'umutwe kuri iyi nshuro kuri iyi match ya gatatu mugiye guhura na Benin ni iki kintu uri bukoreshe ishya uri buhagarike Benin iyo uri gutsinda ibitego byo ku ma short pieces ariko ukabona nawe araca ku ruhande agira igisubizo kimwe aravuga ati line up sinjya nyivuga iyo umubajije umukinnyi niba ari cyangwa atari tayari iyo umubajije amaheri nabyo atavuga ati nabanje kwiteza diverse ubona ko mu by'ukuri ntabwo ari wa muntu werura akubwire tactically biravuga ibintu bizagenda rero abatoza bakunze gusubiza bibaza kuriya cyangwa se kwiye kwitwara kuriya imbere y'itangazamakuru abafite
umukino nyine nibari umukino bari mikeye nyine bibona narayi napu na ugushwa kuba ari napu ye wayifata ukayikora mbere niba tuvuge bwa nyamanzi tseri yagize ikibazo cy'imvune ni crema n'umuntu ushobora gutwenda crema ubwo ni urugero njye gufata crema na manzi tseri ni mbagamira bagiye gukinana none ko burebye abadefense rimbere b'abanyarwanda mu myaka wenda itambutse nk'icumi bakunze kuba barimo Emery Bayisenge barimo Salomon barimo Rwatubyaye barimo Mutsinzi Ange n'uyutiyeri na Faust none iyo ubonye nibura abadefenseri mbuko mbavuze bakoranyeho yaba muri club cyangwa se mu kipe y'igihugu umwe ari muri forme cyangwa se umwe ari muri forme bagiye bakoranaho ariko Clema nta mudefenseri hagati ya Manzi Thierry barakinana ntabwo baziranye na Mutsinzi Ange ntabwo baziranye na Manzi se ahubwo muri yose ubwo bakinanye cyo cya kabiri cy'umukino ubanza n'uzo uza Mutsinzi Mutsinzi ubwo bari bakoranye Bari nibonye ko yageze mu kibuga nk'umuntu rusanzwe muri dere mu kipe ya APR atangira kwiyakira gukorerwa ngikuru w'ibipira ndabaganye mbere ni cyane na nyina gatanu asa nkaho binabona bimugora ndetse yajya mu kibuga muri ekipe navuga ko ni umukino mubi utakifuza kuba watangira ukina ekipe y'igihugu iyo urebye rero niba umutoza ari umutazamu Steve Bonn wari hakuna meze ukabona even na kapiteni uko wamufata biragoye ariko uko watsinzwe match rero no match ituka tutereka nkuko bimeze bigaragaza ko uwo mutoza imisomero y'umukino ntabwo ibihambaye cyane niyo mpamvu nyine navuga ko akenshi asubiza bino bisubizo urenge muri press conference navuga ko abanyamakuru ko twagiyemo nta kintu cy'umurenge yadukuyemo amakuru y'abakinnyi byinshi nyine arabisubiza mu buryo buri negative busa nkaho bwataka abanyamakuru sishaka kuvuga kuri Rai Napu ariko amakuru yakagiye yaduha nawe tukagira ibyo tubwira abanyarwanda babongeye barakaye bababaye ibyabaye nk'iby'umwaka ushize cyangwa se ku gihe cyaba mashabu byongeye byabaye bibi bakeneye kumenya none amakuru ya ekipe yabo uko bihagaze ariko muri rusange ngiye mbonye Bojangu agiye umutoza ndetse na kapiteni wiwe nawe wavuze ati tudatsinze umukino w'ejo birabirangiye ukibwa interview batanze muri Cote d'Ivoire muri press conference aho bavuga ngo uyu mukino turagomba gukora ibikoshoboka byose tugakora hano amanota kugira ngo bizajye neza muri kampeni amanota nayo bahakuye n'umwe urumva ni speech zenda gusa tunatsinzwe no ku munsi w'ejo tugahura na Nigeria ni n'ubundi yavuga ati ngo kwikamata tugakora ko byagenda neza njyewe navuga ko ku bwanjye kuko nk'abajeze muri Nyirigiye yadekaraga avuga ati iyi match biragenda uku nguku nibura nabena kapiteni Djihad aravuga ati tutayitsinze byasa nk'aho birangiye we nibura hari ikintu yahita gusobanurira bivuze ko bari supposed kuyitsinda uko byagenda kose niba atayitsinda ibyo yatubwiye bizaba birangiye ariko umutoza we arimo hagati ariko abakwepakwepa wenda niba yaje no kutubonja kuri Rai Napu hari n'iki bibazo ndumva ari Sidiko akimubajije aravuga ati Imana ishimwe Emmanuel Mangwende aheruka kubona ikipe muri Chypre ubu ngubu nayo se yakina nyuma yavuye muri Faraba muri Maroc ni umukinnyi w'umukadire maze n'igihe atari ko match iheruka nta nubwo yigeze ajyamo mu kumuzi biba atari ko Claude yamusubije ikintu asa n'ushaka kuvuga ikintu cya continuity agati Claude yagize match nziza ebyiri ziheruka tugenda dufashe urugero iya Nigeria yagize match nziza ati ubu ngubu rero ko ari imwe kumushumbusha cyangwa se kumugurisha iyo mudu yo kumuhemba ntimite mukuramo ngo nongere nsubizemo mpamvu mumenyerewe ahubwo nawe akomerezeho uwo nawe n'indi mpinduka twiteze kuri Rai Napu nuko uyu mutoza atoza n'ubundi ekipe iba ifite abakinnyi badatanga itandukaniro kuko zareba ekipe y'igihugu Amavubi ni ya ekipe utavuga ngo runaka atarimo bya bindi kuko nubwo abantu bavuga bati wenda ntwari fiacre ariko ntabwo u Rwanda rwigeze rukunda kugira inyota y'abanyezamu ni ku gihe cy'abankunzi ngo maramazane twavanye imbere tukabagira abanyezamu n'ubundi ugenda agakomera kimwe ari mu bihe byiza ndetse afite na stabilite ni n'umuzamu mpamvu ngo ufite continuity ubu ni urugero ntangiye kugira ngo kuri icyo kibazo ariko nabakwizera mu gihe cyabo ntabwo twigeze tuvuga ngo tugize ikibazo cy'abanyezamu ni ku gihe cya Bandori ku gihe cya cyabakinnyi bakameza babakamye ibihe byiza wabonaga ko nta kibazo cyari gihari ariko uzareba nk'andi ma ekipe
Ibona tuvuje nk'ino kipe dukina. Era nkotazamo abo Steve Money. Kapiteni. Ni kapiteni, ni umukinyi adahari. Imibare yawe ishobora kuba yahinduka. Iyo ugiye mu makipe nka za Afrika y'Epfo, usanga ari umukinyi ufite imbi itandukanye. Ariko twebwe tuje mano, usanga ngari umukinyi ngo kwizera, ngari umukinyi ngo ngo sahabu, ngo nadari ngo kevu arakina. Ari nacyo kibazo byari wenda kuko yatoze kipe itajya abakinnyi itandukaniro. Ntabwo twe abanyarwanda bajya babigeraho ikibazo. Ariko ubundi ntabwo avuga ngo mpangwende, ngashobora kuba yaza ngo akicara ngo agasanga ngo Claude ngo yarakinnye. Claude nyine ni umuntu wagusigariyeho, ni umuntu wagusigariyeho. Ariko umwanya si uwe. Umwanya kwize ubundi umwanya Claude kugira ngo utware ni uko muza gukina ni nasiyonari, tukumva ngo runaka nta gikina ntibyagenze ku nuko umuntu akamwicaza burundu, tutara n'umuntu akwicaza pe. Niko nk'uko rero tuvuga ngo mu bihe bya Mborenga biragaragara yuko Gilbert bidahindutse ashobora kuzamwicaza. Haba mu kipe ya APR ndetse no muri nasiyonari. Birare ni ibintu bibi wakuvuga uti umuntu nyine aramwicaje cyangwa se aramuhinduye. Ariko ntabwo uvuga ngo umuntu ukubona umuntu abonye ikarita ngo wabanjemo ngo umuhembye ngo kuzakomeza gukina. Oya, ahubwo abagusigariyeho noneho then nyuma yaho umukinnyi Titeri yagaruka agafata umwanya we. Nta munsi ba Pepe bagishyira muri za Portugal bigize umuntu ugeze avuga ngo umuntu ngo ari mu bihe muri forum ntabwo biba biriya. Ntabwo bikunda ariko uvuga uti nawe yagiyemo kubera ko Mpangwe nawe unakina bitatu bigaragarira abanyarwanda neza na Claude yagiyemo. Tuguma mu rungano ngo kwa kuba yera ni napu nyine ntitubyitaho cyane ngo abasa muza skandale. Ubwo mu nuka ku kandi wende ikindi kibazo cya nyuma okay, nshuti imikinire yego ndavuga rutayizamu harimo byazi bikunze ntabwo watsinda amacu utatsinze igitego birumvikana. Nshuti yabaye izore pe yarabuze kuri match ibanza hahandi ibidakunze no kubaho hafitemo rwose ahita asimburwa ariko wagiyemo wajyamo Taiba. Ubu ngubu hari rutayizamu wenda utarakinnye Biramahire Abedi kugezamo ubu ngubu noneho biragenda bite kuko mugu imbere hari izindi mbaraga yakongeramo nkawe usiho kuko ku yindi myanya bigaragara ko ari babandi iyo nkawe usiho nshuti aba yaricaye guhera ku guhera kera ndetse nshuti nawe ubwe ubuje ntabwo agusobanura uburyo ubu ngubu rutoza mu mbere w'igihugu rw'Amavubi aho we gukina yakina ari kwenda akaba yasimbura ariko ntabwo yasobanura uburyo uburebe rutoza mu mbere w'Amavubi ahubwo ni krize igihugu cyagize igihe ba Jacques Tuyisenge na Kagere bagendeye rimwe sugira wari uraho hafi biranga ariko ba bakinnyi bazamukaga ntihabaho itandukaniro ba Mugunga biranga banywa ba Bizimana Yannick nshuti rero gukomeza kwiwe bisa nkaho byamuhaye amahirwe kuba yakina ariko hari umukinnyi navuga ngo ufite skills ziruta iza nshuti nshuti aba yaricaye kera yaba gitego baje bakagerageza bikanga yaba Taiba yaba Biramahire Abedi n'abakinnyi bavuga ngo bari sadi class bose barasanzwe uwajyamo yajyamo ahubwo umunsi we waba we akavuga ati igitego nk'uko nshuti yagitsinze ariko ntabwo ari wa muntu uvuga ngo kidamugezere ngo yararanga imyiga ngo ari umuntu ngo bita Taiba ngo uri ku ntebe ngo ukire muri Marine ubwo ni muri Ben ngo umuntu ngo mugihe yakinjamo ngo byatugora oya nta karite nta kintu mu adiveseri yamwigaho ahubwo nuko nyine tutakina nyine tutuzuye niyo mpamvu navuga ngo bajyamo si ukuvuga ngo wenda ngo ni abakinnyi babi ahubwo ubushobozi bafite ntabwo ruri ku rwego rwo kwatakira ikipe y'igihugu Amavubi none nashaka kwalifikasiyo y'igikombe cya Afurika biragoye kandi ntabwo ushobora gukina udafite umuntu navuga ngo ugutwara kandi uguheka biri mu mpamvu mbivuga niba no mu mpande dufite dute nk'ubu Jojo yakinnye nka match ya mbere aza cyangwa se match ebyiri za mbere ariko kuri ubu ngubu ubona ko bigoye yego ngaho nguko rero akaba ari ibyo ngibyo twari tugerageje kubanyuriramo haba ibyavuye mu kiganiro itangazamakuru yewe n'ibyo kwitega ku mukino wo ku munsi w'ejo reka rero tuzahurire hano kuri Stade Amahoro ku munsi w'ejo kuwa kabiri ku isaha isa 12 umukino wa kane wo gushaka itike y'igikombe cy'Afurika hagati y'u Rwanda ndetse na Benin ni umukino wo gupfa no gukira ku Mavubi reka tuzasubire ku munsi w'ejo ngena ibyiringiro zo reka dushimire mugenzi wacu Olivier Ba iyi ngiyi ni Sporting bisanzwe.